politike uyu munsi ntabwo wavuga ibibazo by'isi ngo ubure kuvugamo izina vladimir putine perezida w'uburusiya baba abatuye isi ndetse n'abayobozi b'ibihugu bagenzi be bamwubaha nk'umukuru w'igihugu cy'igihangange mu bukungu n'igisirikare ariko nanone bigaterwa n'imiterere n'imyitwarire ye ku giti tcye yigeze kujya guhura n'umuyobozi no wa guverinoma y'ubudage madame angela merkel agenda ajyanye imbwa ye kandi abizi neza ko madame merkel atinya imbwa yigeze kubwira nabi perezida nicolas sarkozy bituma sarkozy agaragara imbere y'abanyamakuru ameze nk'uwasinze yigeze kubwira nabi abayobozi b'inganda mu burusiya barimo n'abaherwe ba mbere muri iki gihugu abasinyisha ku ngufu inyandiko bari bamaze iminsi baranze gusinya ashinjwa kwinjira mu ikoranabuhanga rikoreshwa mu matora ya amerika akagira uruhare mu gushyiraho perezida ashaka ni inzobere cyane mu by'ubutasi ku rwego mpuzamahanga akaba umusirikare ukomeye wabizobereyemo kandi uyu munsi yatangije intambara isi yose irimo kuvugaho yakuze mu gihe intambara ya kabiri y'isi yari irangiye mu 945 leta zunzeubumwe za amerika ubwongereza na leta zunze ubumwe z'abasoviyete barahuye baganira ku buryo bwo kubaka isi nshya nyuma y'imyaka irindwi ibi byose bibaye vladimir putin yavukiye mu mugi wa leningrad uyu munsi ni senti peterisburgui mu myaka ya za mirongo irindwi Putine yize amategeko nyuma atangira gukora mu rwego rw'ubutasi rw'abasoviyete kajebe mu myaka ya za mirongo inani yoherejwe gukorera ubutasi mu budage bw'uburasirazuba ahitwa dresde aha niho yarebeye n'amaso ye ihananuka rya kominisme isenyuka ry'urukuta rwa berna yabonye leta zunze ubumwe z'abasoviyete z'isenyuka ibihugu byari bizigize kimwe ku kindi bigenda bibona ubwigenge buri cyose gihinduka repubulika vladimir putin iyo agize icyo avuga ko isenyuka ryizi leta umva uko avuga ugusenyuka kwa rwabale, leta zunze umwe z'abasoviyete ni nicyo cyago cya politiki gikomeye cyabayeho mu kinyejana cyose n'ubu ntabwo ariabikira mu gihe urukuta rwa berlin rwarindimukaga leta zunze umwe z'abasoviyete zirimo zisenyuka putine yari mu nzira ava mu budage asubira mu burusiya kwiyubaka bushya yari agiye kubaka Vladimir putine tuzi uyu munsi yari agiye kubaka uburusiya twirirwa tuvuga ibi nibyo twavuzeho mu kiganiro giheruka tarikiya998ibiro bya perezida w'uburusiya byahamagaje abayobozi bo hejuru b'urwego rw'ubutasi rw'uburusiya fsb bahamagazwa mu biro by'umukuru w'igihugu kugira ngo bereke umuyobozi wabo mushya vladimir putin niwe beretswe nka paturo mushya w'urwego rw'ubutasi rw'uburusiya yaraturutse mu buyobozi bw'umugi wa st petersburg abakoraga mu rwego rw'ubutasi bari basanzwe bamuzi nk'umuntu wizi iby'ubutasi nyuma akabikora muri leta zunze umwe z'abasoviyete ariko ntabwo batekerezaga ko yahabwa kubayobora mu gihugu hose cyane ko uburusiya bwari bwarahindutse bwari uburusiya bugendera kuri demokarasi kuri vladimir putin kugaruka mu nzego z'ubutasi byari nko gusubira mu uh, kuri nje kugaruka mu nzego mu rugo cyane na na ndetse gusa nubwo yavugaga ibi bitekerezwa ko iki gihe vladimir putin atari yishimiye gushyirwa muri uyu mwanya iki gihe ubuyobozi bwo hejuru bw'igihugu by'umwiharika ibiro bya perezida byari mu bibazo bikomeye perezida boris eltsin warimo arangiza manda ye asa naho atari agifite ubushobozi bwo kuyobora igihugu uko bikwiye ubukungu bw'igihugu ntibwari bwifashe neza ruswa yari ahantu hose ushobora gukandagira mu gihugu mu gihe amakuru y'igihugu atari meza umugabo umwe yafashe icyemezo cyo gukubura mu buyobozi bukuru bwo hejuru mu gihugu umushinjacyaha mukuru yuri skuratov mu buryo bwatunguye benshi mu gihugu hose skuratov yatangiye amaperereza ku bayobozi benshi bakuru b'igihugu aba ibyaha bya ruswa no kunyereza umutungo abayobozi bose bo hafi ya perezida eltsine batangijweho iperereza uhereye ku muherwe boris berezowski wa undi watekereje bwa mbere ko vladimir putin yavamo umukuru w'igihugu mwiza ndetse akaba ari na wagiye kumureba akamwumvisha ko akwiye kwemera inshingano zo kuyobora igihugu murabyibuka ajya kumureba mu bufaransa uyu berezowski nawe ari mu ba mbere umushinjacyaha skuratov yatangijeho iperereza amukurikiranyaho iyeza kubera ko yari umuntu wa hafi cyane ya perezida eltsine byatekerezwaga ko indonke yezaga cyangwa se amafaranga yakoreraga yeza ndonke harimo n'aya perezida eltsine aba bagabo bombi bari mu mazi abira iki gihe nibwo batekereje kujya gushaka umuyobozi mushya w'urwego rw'ubutasi fsb bwana vladimir vladimirovic putine ngo abafashe gukemura iki kibazo sergey markov ni impuguke muri politike y'uburusiya putin yubahaga eritsin birumvikana rero ko igihe borise eritsin yamusabaga kugarura igitero ku mushinga cyaha mukuru yurisikuratovu vradimir poutin yarabikoze icyo gitero ntabwo cyatinze ku itariki ya cumi n'umunani ukwezi kwa gatatu mu gihumbi na magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda umuhaja w'ibiro by'ubutasi fsb yajyanye kasete video ku cyicaro gikuru cya televiziyo y'igihugu ni kasete yariho amashusho ateye isoni agaragaramo umugabo usa n'umushinjacyaha mukuru yuri sikuratovu muramwibuka wa wundi umaze gutangiza iperereza ku bayobozi bakuru b'igihugu televiziyo y'igihugu ikimara kubona iyi kasete yategereje saa tanu z'ijoro ngo ibone gutambutsa ibiriho mbere yo gutambutsa ayo mashusho umunyamakuru yarabanje aravuga ati nizere ko abana baryamye ubundi bashyiraho amashusho harimo umugabo usa na sikuratovu mu buriri asambana n'abakobwa babiri mu cyumba cya hoteli televiziyo y'uburusiya nta kintu na kimwe yahishe bagaragaje amashusho yose uko yakabaye kuva atangiye kugera arangije nta sura bahishe nta gice cy'umubiri bahishe umushinjacyaha mukuru yahise abihakana ndetse avuga ko agiye gutanga ikirego kubera ko ayo mashusho ari ay'abantu bakoreye muri mudasobwa gusa amazi yasaga nayo amaze kurenga inkombe kubera ko ikuzo rye orye n'icyubahiro cy'umunyamategeko ushaka kujyana perezida mu rukiko cyari cyamaze kuhagendera hari abasesenguzi mu bya politike nabo bemeza ko bishoboka cyane ko amashusho nk'ayo ngayo ashobora kutaba umwimerere frederic pons ni umwanditsi na kera kajebe ajyag ikora amashusho mahimbano nk'ayo ngayo agamije gusebye umuntu runaka ibyo byari mu mikorere yabo muri icyo gihe kandi putini yari ari mu nzira zumvikana nk'umuyobozi w'urwego rw'ubutasi uri mu gushyira mu bikorwa amategeko yahawe n'abamukuriye hahise yatangira iperereza rigamije kugaragaza niba koko uwo mugabo ugaragara muri ayo mashusho ari procurer yuris kuratovu iperereza ryakozwe n'ibiro by'ubutasi mu byumweru bibiri byakurikiyeho Vladimir Putin we ubwe yibwira itangazamakuru ko iperereza ryagaragaje ko yuris kuratovu ariwe ugaragara muri ayo mashusho umushinjacyaha mukuru kuratovu yahise akurwa ku mwanya w'ubushinjacyaha iperereza ryakorwaga kuri perezida n'abantu be ripfundikirirwaho mu gihumbi na magana cyenda mirongo icyenda n'icyenda nta bantu benshi bari bahari bo gushyigikira perezida Boris helicine ku cyo ari cyo cyose igihugu cyari mu bihe bigoye by'ubukungu abaturage bakennye abaherwe n'abashoramari bakorana na perezida bo bakomeza kongera ubutunzi bwabo ibi byose byashyirwaga ku mutwe wa helicine ukongeraho ko yari umusinzi mu gitabo cya tayila buranshe kirintoni tepuzi hagaragaza uburyo helicine rimwe yasuye leta zunze ubumwe za amerika maze mu ijoro aza kunywa arasina asohoka mu nzu yari acumbitsemo yitwa blaya hawuze agenda mu mihanda ya pensilvani n'amaguru ashaka tagisi ngo ajye kugura piza perezida w'uburusiya abashinzwe umutekano we bamubonye nta nkuru adashobora no kuvuga ibi byose abo mu buyobozi bw'igihugu bari babizi ku buryo nta n'umwe wari ugishaka kwihuza cyangwa kugira icyo ashyigikiramo elisine uwo mushyigikiye wenyine ni vladimir putin ndetse ashyira mu bikorwa amategeko yose yamuhaga bidasubirwaho vladimir putin yari amaze kuba umuntu wa no hafi wa perezida boris eltsine putin yatangiye no kujya agaragara mu ruhame ari kumwe n'umuherwe boris berezowski mu gihe abandi bayobozi bose basaga n'abamuhaye akato kubera ko yari yaatangiye gukorwaho iperereza ari n'umuntu wa hafi wa perezida boris eltsine umunsi umwe ku isabukuru y'amavuko ya berezovski Berezovski yari iwe mu rugo wenyine we n'umugore we nta muntu n'umwe wari wigeze atinyuka kuza mu birori bye usibye putine poutine yatungutse kwa berezovski afite indabo azaniye lena umugore wa berezovski berezovski yaramubwiye ati Vladimir ni we wenyine watinyutse kuza nta wundi muntu n'umwe wigeze akandagira hano kubera ko bafite ubwoba ati ibi bintu biraza kugutera ikibazo Putine yaramusubije ati nibashake bavuge ubushuti nibwo bwa mbere iki cyari kimwe mu bimenyetso by'ubudahemuka bwa Vladimir Putin byatumye uyu muherwe borise barazovsike we n'inshuti ye perezida borise herifuine bemera bidasubirwaho ko Putin ari umuntu w'indahemuka kandi wumva bamuyobora ku buryo ariwe ukwiye kuzasimbura perezida herifuine mu mezi abiri yakurikiyeho Vladimir Putin we n'umuryango we bagiye mu biruhuko mu majyepfo y'ubufaransa aha niho borise beresovski yaje kumusanga amusaba ko yakwemerera akazasimbura borise elisine ku mwanya w'umukuru w'igihugu poutine yarabyemeye mu byumweru bibiri byakurikiyeho agirwa minisitiri w'intebe bidatinze agirwa perezida w'inzi nyuma yo kwegura kwa borise elisine nyuma y'umwaka umwe amatora araba vladimir poutine arayatsinda n'amajwi mirongo itanu n'abiri ku ijana borise elisine n'abaherwe bakoranye bazwi nk'aba oligarki n'izindi nchuti zabo bari bashoboye gushyira ku gasongero k'igihugu umuntu utazwi muri politiki y'igihugu ariko bizeye ko azarinda inyungu zabo gusa akigera kuri aka gasongero k'igihugu vladimir putin yigaragaje mu buryo butandukanye cyane nubwo abamushyizeho bari bamutegerejeho ya vladimir putin ni perezida mushya w'uburusiya nyuma yo kurangiza inzibacyuho no gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu dosiye ya mbere yahereyeho nka perezida w'uburusiya ni ukwita ku itangazamakuru nk'umuntu wakuriye mu biro by'ubutasi yari azi neza ibyo itangazamakuru rishobora gukora igihe ryitwaye nabi nyuma y'iminsi itatu gusa arahiriye kuyobora igihugu inzego z'umutekano zagiye gusaka televiziyo yitwaga ntv yariyo sheni ikomeye kurusha izindi muzigenga abanyamakuru b'iyishene nibo batigeze b'aba abana beza kuri putine igihe yari arimo yiyamamaza perezida mushya rero yari afite gahunda yo kubibishyuza mu kwezi kwa gatanu nyiriichene umuherwe vladimir guzinski yakurikiranyweho n'inkiko kunyereza imisoro mu mezi make yakurikiyeho yafashe icyemezo cyo kugurisha televiziyo ye ku kigo cy'igihugu gishinzwe gaze na petrole gazprom ikindi kibazo gikomeye perezida putin yihutiye gukemura akiba perezidan ni bafite amafaranga atagira ingano bashoboye kugura ubutegetsi bagafata ibyemezo byose bashaka mu buyobozi bw'igihugu kubera ko aribo bari bafite ubukungu bw'igihugu mu bagize igitekerezo cyo gushyiraho putin ngo azarengera inyungu zaboko bari bazi ko se umuntw aba nabo ikibazo cyabo yari agiye kukivugutira umuti aba bakire batekerezaga ko bafite umukozi mu biro bya perezida witwa ko ayobura gihugu ariko mu by'ukuri ari bo bakiyobora ntabwo batinze guhindura ibitekerezo sergey markov ni inzobere muri politiki y'uburusiya yari umunyapolitiki udafite uburambe niyo mpamvu aba oligark batekerezaga ko bazamukoresha icyo bashaka gusikosa bakoze ryarishingiye kukwa poutine yarashoboye guhitamo ekipe ye bimworoheye kandi hakiri kare cyane ibitekerezwa ku rwego rw'ubutasi ari narwo rwareze Putine rwamugiriye inama yo kwitandukanya n'aba baherwe kandi akabanza kwigizayo abantu bose bamufashije kugera ku butegetsi baharanira inyungu zabo ku itariki ya makumyabiri n'umunani y'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'ibihumbi bibiri nyuma y’amezi ane yonyine abaye perezida Vladimir Putin yatumije mu biro bye abashoramari makumyabiri n'umwe bakize kurusha abandi bose mu gihugu cyose niba abandi bari bazi ko bemerewe byose mu gihugu n'amategeko bashoboraga kuyashyiraho cyangwa bakayakuraho ibinyamakuru mu burayi byanditse ko mu kubatumiza perezida Putin yashakaga kubagaragariza uyobora igihugu uwo ari we mu ijwi rituje ati mutatu gusubatse ubu busamiye foromero yawe uzinashe ikintu cy'ipine iceri Niba bwanyu ni mwe mwubatse iyi leta mu buryo bwagutse kandi ni mwe mugenzura politike n'imiyoborere by'iki gihugu ku rundi ruhande ariko nubwo bimeze uko nta rimwe nzigera nza kubaganyira uyu munsi ni igihe cyo kubwiza ukuri njye namwe tugashyiraho imirongo ngenderwaho igenga imibanire yacu kandi mu buryo bwa gisirimu mu yandi magambo kuva uyu munsi mufite umuyobozi uwo muyobozi ni gye perezida wa federasiyo y'uburusiya mukora ubucuruzi bwanyu ariko nta mpamvu n'imwe igomba kuzatuma hari n'umwe muri mwe wivanga mu kazi ka guverinoma mu cyumba cy'inama abaherwa basagana barimo kubona ubwami bwabo burinda imuka bakisendura ku butaka niba bashaka kugumana ubwami bwabo bagomba kugabana ubutunzi bwabo na leta ariko cyane cyane bagahagarika kwivanga muri politiki abenshi muri aba baherwe aya mabwiriza mashya gusa hari umwe muri bo utarigeze agaragaza ubushake na buke bwo kumva ko ibi bintu bishoboka borisi berizovsiki muramwibuka niwe wagize Putine perezida bari baranabaye inshuti iyi nama we nta nubwo yiri wayizamo rwose acyumva imyanzuro yayifatiwemo yarakariye cyane Putine yanakomeje kujya amuvuga mu itangazamakuru nk'aho atarimo kuvuga perezida yamuvugaga nka mugenzi we no kuri telefoni iyo bavuganaga yamwitaga vladimir nta no kongeraho perezida yatekerezaga ko ari we wamuremye muri politiki y'uburusiya kandi ko agomba kumwumva benshi barabibonaga ko ari ikosa rikomeye arimo gukora berezovski yanatangiye kunenga mu itangazamakuru politiki ya putine perezida poutine nta kintu yigeze avuga kuri ibyo byose mu mpeshyi y'umwaka w'ibihumbi bibiri berezovski yashinzwe kunyereza imisoro n'ibindi byaha byo mu rwego rw'ubukungu yashoboraga gufungwa iyo atigira inama yo kuva mu gihugu mu ndege yamujyanye mu bwongereza ntabwo yariya magambo mu kuvuga nabi perezida Putine udebuje se yitwa nka poutine ariko imeza arimo ariko imeza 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 prouty nawe yakoze ubucuruzi nawe hari ibyo yakoze biri mu nyungu ze bwite muri iyi myaka icumi ishize kandi nk'uko nkunda kubivuga abantu bose bakoze ubucuruzi muri iyi myaka icumi ishize bashobora gukorwaho iperereza bakaba banafungwa na prouty n'ubwarimu ntabwo yongeye kubona igihugu cye mu myaka mike yakurikiyeho bamusanze yimanitse mu nzu ye i londoni mu bwongereza abaherwe bose bari barigaruriye igihugu bamaze kuva mu imyanya ikomeye mu muiugu mu aoze munzo na karindwi perezida vladimir putin ya, manda ya kabiri kuva kuri sitalin nta wundi muyobozi w'uburusiya wari warigeze agira ububasha nkubwa vladimir mu gihugu gusa ibi ngiiyanashakaga kubyumvisha isi yose karindwi yitabiriye inama ihuza ibihugu mu 8 bikize ku isi yari yabereye ya mu budage yahuriye n'abandi bayobozi ya barindwi b'ibihugu bikize kurusha ibindi ku isi muri bo nicolas sarkozy w'ubufaransa wari uherutse gutorwa inshuro nyinshi mu itangazamakuru perezida sarkozy yari yaragiye anenga cyane politiki ya vladimir putine perezida vladimir putine nta kintu yari yarigeze avuga kuri ibyo hanyuma muri iyo nama ya jwit barahura imbona nk'ubone ndetse bagirana ibiganiro bonyine mu muhezo nicola sarkozi amusubiriramo byaba indiyeajyagavuga mu itangazamakuru umunyamakuru umufaransa witwa nicolas n yari yitabiriye ikiganiro cy'aba bakuru b'ibihugu byombil saroznicola sakozi yarateruye ati njye nawe tugiye kuvuga ku ngingo zishobora kurakaza ntakintu nakimwe turi guyo amagana y'imfu z'abantu muri Ceceniya kuri nge ni ibintu bitihanganirwa abanyamakuru bicwa nabyo ni ibintu bitihanganirwa Putin yaramuretse aravuga aramwumva aramwitegereza ntiyagirije ijambo na rimwe avuga yabaze umwanya nta kintu avuga ku buryo bitangira no kubangama umwuka washyize umwanya munini acecetse araterura mu ijwi rituje abaza sarikozi warangije nshobora kuvuga sarikozi ati wi potine ati bo

bivugwa ko iki gihe Vladimir Putin yabwiye sacco amagambo y'igisebo cyane no kugaragariza Nicolas sacco wari uherutse kuba perezida ko adakwiye kuzongera guhirahira avuga Putin uko yishakiye bivugwa ko ibi byahungabanije Nicolas sacco cyane abakuru b'ibihugu basohotse mu cyumba baganiriragamo mu muhezo bazi imbere y'abanyamakuru kubabwira ibyo bavuzeho Nicolas sacco yari agihungabanye bigaragara mesiyoni kenshi kuri buri pereferenshi ureponde kwesiyo

bisa n'aho perezida Vladimir Putin yabonye uburyo bwo kwereka abayoboraga ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi ko atabatinya bityo ko n'uburusiya budatinya ibihugu byabo Putin yabonanye inshuro nyinshi n'uwayoboraga guverinoma y'ubudage madame yongera Merkel inshuro nyinshi iyo babonanaga baganiraga mu kidage Putin avuga ikidage cyinshi kandi cyiza kubera ko yabaye mu budage nk'intasi kuva mu gihumbi na magana cyenda mirongo inani na gatanu kugera mu gihumbi na magana cyenda mirongo cyenda muri gahunda yo kugaragariza abayobozi b'uburayi ko abazi cyane kandi ko atabatinya mu bihumbi bibiri na karindwi perezida Putin yahuye na Merkel bahurira ahitwa Soci mu burusiya hari urugo rwa Putin igihe bari mu biganiro muri saro perezida Putin yahamagaye imbwa ye yitwa koni ibasanga aho muri saro barimo baganirira itangira guhunahurira madame Merkel madame Merkel yagize ubwoba bugaragara inyuma kubera ko imbwa yigeze ku murya mu 995 bityo madame merkel mr afite ubwoba bugaragara aho ngaho byagaragaraga ku maso ya perezida putin kibyo bintu yabikunze cyane kandi putin yavuze ko ataagamije gutera ubwob umuyobozi w'ubudage gusa madame Merkel yababajwe cyane n'iki kimenyetso kubera ko nyuma yavugiye mu itangazamakuru k'iyo myitwarire ya Putine igamije kwigaragaza nk'umugabo w'intarumikwa mu rwego rwo guhisha intege nke z'igihugu cye yaravuze ati igihugu cye nta kintu kizima gifite haba ubukungu habe politike icyo bafite ni imyitwarire nk'iriya gusa umunyamakuru george Parker, wo mu kinyamakuru the new Yorker, yagaragaje uburyo imyitwarire ya perezida Vladimir Putin ku bandi bayobozi b'ibihugu ishingiye ku kubagaragariza uburyo ari umugabo w'igitangaza usibye kuba ayobora igihugu cy'igihangange ni n'umugabo w'inkorokoro ku buryo mu gihe no mu mitsi utamwikura imbere madame laurie clintone nawe yagarutse kuri iyi myitwarire agaragaza ko no kwicara kwa perezida Putin ubwabyo bigaragaza uburyo ashaka kwigaragaza nk'umugabo wa nyawe ahanini ibingibi biba bishingiraga ku kuba kenshi iyo perezida poutine yicaye mu bandi banyacyubahiro afungura amaguru ye akayatandukanya nk'umuntu wisanzuye udafite impungenge izo arizo zose babyita mansi pareda bamwe mu bo mu burengerazuba bw'isi babifata nk'ikinyabupfura kitari cyinshi mu bihumbi bibiri n'umunani Vladimir Putin yari amaze imyaka umunani ku butegetsi yari yaratowe ku nshuro ya kabiri mu bihumbi bibiri na kane kandi itegeko nshinga ry'uburusiya ntabwo ryemerera umuntu kuyobora manda zirenze ebyiri zikurikiranya kuri iyi nchuro minisitiri w'intebe w'uburusiya dimitri medivedeve wumvikanaga cyane na putine yiyamamanije kuba perezidan maze putine aramushyigikira atsinda amatora abaperezidan ahita agira putine ministiri w'intebe muri iki gihe yari minisitiri w'intebe vladimir putine yibanze kuri politike y'imbere mu gihugu bisa no gutegura amatora y'umukuru w'igihugu yagombaga kuba mu bihumbi bibiri na cumi na kabiri akamusubiza ku butegetsi mu mpeshyi yo mu bihumbi bibiri n'icyenda ubwo ubukungu bw'isi bwari bumeze nabi mu kwa gatandatu minisitiri w'intebe poutine yasuye umujyi muto wo mu burusiya warimo inganda nyinshi ariko muri icyo gihe wari mu bibazo bikomeye by'ubukungu bitewe n'ifungwa ry'uruganda rwari rukomeye rwakora agasima kandi rwari rwarahayakaza abaturage benshi minisitiri w'intebe poutine yagiye muri urwo ruganda atumiza ba nyirarwo kugira ngo agire ibyo ababwira igihe navuga ko nje hano mwese mwagiye kwihisha uboshya udusimba abaturage mwabafashe ubugwate kubera ubusambu n'ubuswa bwanyu uyu munsi ubuzima bw'amagana y'abaturage buri mu bibazo kubera mwibwe ibyo ni ibintu ntashobora kwihanganira ni bamwe bwe ba nyir'uruganda kumvikana uru ruganda ruzongera rufungura imiryango mu buryo bumwe cyangwa ubundi umwaba mururimo cyangwa mutarurimo ni amashusho yatangajwe kuri televiziyo abaturage barayakunda cyane hagati aho medive yari perezida wa bakunze cyane ni umunyamategeko w'umwuga akunda umuziki wa hadiroke w'abanyamerika kandi ntabwo afite amateka yijimye y’ubutasi nka Putine nk'uko babivuga hari abantu bamwe banifuzaga ko yaguma ku butegetsi putin ntagaruke bitekerezwa ko mu mwaka w211 vladimir putin na medvedev bamaze ba uyu mwaka wose mu biganiro bigamije gusubizanya imyanya buri wese agasubira mu mwanya we byagenze kuko mu kwezi kwa gatatu mu 12 vladimir putin yatsinze amatora y'abadepute n'aya perezidan agaruka mu mwanya we kuri vladimir putin uburusiya ni igihugu kinini kandi cyabaye igihangange mu mateka yacyo yose ikigeretse kuri ibi ni uko uburusiya budashobora kubaho igihe cyose butari igihangange ku isi bitekerezwa ko myumvire ari nayo yavuyemo intambara yo muri ukrene vladimir vladimiroic putin stupil v dolnosti prezidenta rosiye tubashimiye ko mwabanye natwe nitwa isimayeli mwanafunzi n'aho ubutaha